Ni mu karere ka Gasabo mu murenge wa Bumbogo mu mudugudu wa Kayenzi aho kuri uyu wa gatatu bamwe mu baturage batuye muri aka gace bagize amahirwe yo gusurwa n'umuvunyi mukuru ariwe Honorable Nirere Mandeline maze babonera kumugezaho ibibazo bafite birimo iby'ubutaka bagiye batuzwamo na leta maze ubundi bakaza kubwigurira kuri ubu bakaba bakomeje kugenda babwamburwa n'uwitwa Kayumba uko amwe ni se Nyanzobe nk'uko basobanura iby'iki kibazo cyabo twari twaragabanye afite imfite ahanjye noneho rero abana be b'umugore mutoya nyine nibo bagurishije nabo hanje harahari haracyahari ariko Kayumba nawe arahihagira nyine Kayumba nawe arahava mahawe naho harimo mu harimo ariko nta kihubatse none se mwahatuye ryari we n'umugabo wawe muri 63 nibwo twafrakana nibwo 63 niho namusanze ahari hariya hirya urahamusanze ariko yarafi turabuze n'ubutaka yarafi turabuze ndabuze we yari yarabukuye hese yari ko nasanze abufite se yarabufashe nzaho yabukuye nyine akomoka hehe we wese we namusanze naho ariko akomoka iduma we ubutaka yarabonye gute yari yarabufashe nyine yarabufashe ntabwo nzi uko yabufashe uhari ibisambu si umuntu agafata ko nta kimenyetso cyari gihari cyo wahatuye uretse umugabo murema twari duturanye umurema bavu umurema nyine ariwe nyirisambu yacu eh ariwe nyirisambu yaba ngaho niwe twari duturanye oya oya abaturanye murema yari umuturanye twari duturanye hari murema na karema eh hari murema na karema na mwisende eh murema na karema se baravuka oya oya ntacyo bapfana ntacyo bapfana uwo mugabo wawe yitwa nde karema yitwa karema karema uwo ni murema oya wanjye ni mwitende uwo murema ni nde uwo kwa murema uwo kwa murema ni uwo anga data buko yari hari umugabo wanjye eh washatse nkarya harugo yo nashatse muri 79 komuka kwa murema yubu agahana imbibi na Senyanzobe hijya mwitende aha twicaye rero nuko wa mugani twicaye tukaba tudahagaze bavugaga ko isambu ya Senyanzobe yagarukiraga mu hepfo iki gice cyo haruguru kikaba cyane n'iki gipande cyo hirya giheri inyuma hirya cyari cyane ye Habyarimana yaje kuhatera igiti hariya muri iri hari muri iri ari muri iri aha aha ngaha kubwa Habyarimana abasirikari baraje bahacukura imyobo batubwira ko hari uburyo bwo kurwanya isuri ari nabwo batwaye iki gice cyacu cyo hirya bagiteramo karitirisi na sipure na gereveriya ariko mu gihe akarere kari kagiye kubara akarere ka Gasabo kagiye kuhabara ngo hatuze abantu urumva bagiye kuhatuza abantu baraje baratubwira bati ahantu kuri leta ya Habyarimana bateje ibiti si twe twabanyaze ntimuhandikishe mu w'akarere kazaba isambu yanjye hepfo yagaragajwe n'imbibi z'ikaho zari ziriho abantu bavuye ku karere baravuga bati rero koko uyu muturage ibyo avuga ni ukuri ntabwo leta yateye ikaho leta yateye ibiti ntabwo yateye ikaho bakata uko ikaho zari zimeze njyewe nsigarana igice cyo hepfo ni mama wanjye tuvuka kwa gaca mu makuba Yosefu yasaranganyije n'umuryango wa kwa Senyanzobe muri 95 dufite impapuro z'ubusaranganye abaturage barabizi twasanganyije kuri uyu musozi twari dutuye hano hepfo gatoya n'ubutaka burahari n'amazu twari dutuye marahari ariko mbere y'uko dusaranganya ubutaka umusaza papa wanjye yari atuyeho yabutuyeho muri 60 aribwo mbese abaturage batari batuye kuri uyu musozi abuhabwa n'inzego zari ziriho abugabana mbese mu rwego rwo kuba yabona aho gutura akabona aho kuba ubusaranganye dufite rero buriho imiryango itatu bo bahungutse baza 94 bashaka gusubirana ibyabo itegeko ryari riho rero ryemerera abantu yuko abari batuyeho batangazwa bagaturana n'abaje
badusaranganya turi imiryango itatu uwo kwa muzungu kuri ubu saranganya bariho uwo kwanzi itakuze n'uwa gacamo makuru hashize imyaka 14 dutuye muri ubwo butaka dutuje nabo batuje aho bahawe bajyana ikirego mu nkiko bajya kuturega turaburana twinjiye mu nkiko 2009 turakomeza ariko byimbitse twatangiye neza 2011 turakomeza kugeza igihe umukecuru twagiye dutsinda bigera igihe tubaruza ubutaka kuko twari tubutuyemo ibarura ry'ubutaka ritangiye babutubaruraho kuko ari twe twari turimo papa wanjye aza gupfa rero turi mu nkiko ariko tuza gutsindira ubu butaka tumaze kubutsindira tuza kubuhabwa nkuko papa yapfuye bwandikaho umukecuru wanjye icyemezo cya burundu kirasohoka kuko ikimbirane ryari rivuyemo urubanza rurangije bene sanyanzobe ntago banyuzwe barakomeje bararega bararega badutsinda kugezera ku munota wa nyuma umukecuru wanjye bamusohora mu butakashize imyaka 7 bamusitaye hanze n'umuryango n'abana be turangaye ku gasozi ntitugiraho tu twaje kwitabaza urwego rw'umuvunyi shimi imana ko bahari urwego rw'umuvunyi rwaradufashije mu mpamvu z'akarengane kacu rwemera ko urubanza rwacu rusubirishwamo ku mpamvu z'akarengane noneho bigeze mu umuvunyi arwohereza ku rukiko rw'ikirenga ukiko rw'ikirenga rwemera yuko tugomba gusubirishamo ku mpamvu z'uko umukecuru yarenganye urukiko rw'ikirenga ubu rwagohereje mu rukiko rukuru uru rubanza baruhaye itariki yo kuburana twari twarashyize ku itariki 14 z'ukwezi kwa gatatu umwaka utaha ikibazo cy'isaranganya n'abantu bari bahungutse muri 94 ariko bakaba barahunze intambara y'itanu n'icyenda abana bakayumva ba Senyanzobe kwego icyo twakagombye cyakagombye gukorwa ni uko twasaba inzego z'ubuyobozi z'uko zaturenganura kuko habaye isaranganya izo mpapuro zose zirahari habaho no kuba indege yarafatiwe ubutaka ikabuhuriza ku muntu umwe wa muntu umwe akagaragariza akarere ubutaka bwako akagaragaza n'ubutaka bw'abaturage ariko ubutaka bw'abaturage mu gihe twakabufashe nk'uko umuturage yaramaje kugaragariza akarere ubutaka bwawo hahita habonekamo uyu mwuzukuru wa Senyanzobe Kayumba Frank aza kuburana ubu butaka kandi afite isaranganya ry'ubutaka bwa mbere icyizere kirahari kuko umuvunyi n'ubwa kabiri ahageze yumvise ikibazo cyacu ageze no kuri terareba buri gice cya buri muntu ko afite ubwe butaka ikigaragara cy'umuvunyi abonye yuko Senyanzobe ntahantu ahuriye n'igice cyo hirya cyo kwa Karema Innocent bakomeza bagaragaza akarengane bakomeje kugenda bakorerwa n'abo bo kwa Senyanzobe kuri ubu bakagaragaza ko akagombye kubagira igikorwa n'inzego z'ubuyobozi mu maguru mashya bagasubizwa imitungo yabo dore ko bamwe bagiye banayagwa ubundi ikintu bishingikirije nk'uko yenda bigenda bigaragara baburana urubanza rumwe barurangiza bagatembuka bagafata urundi ni amafaranga na amafaranga kuko no mu rukiko urukiko iyo twanzwe rwanzuye kuruza kuri tere rukaza kuri tere ruhita rubihakana nyuma yaho bigumya bizerera bikarangira urukiko rwahinda imyanzuro no mu myanzuro y'urukiko akenshi na kenshi usanga ibyo aba twavuze ntago ari byo bizamo kuko nandi mu baburana muri izo manza kubera icyo atari byo bizamo iyo tutanze ibyangombwa ibyo byangombwa n'amagambo twavuze usanga bahinduramo bakavuga ngo Karema yemeye gutemera kutakatarubwe baduhimbira nkibaze ne rutakatarubwe ajya kuburana gute ikindi cyakabiri nda navuga kuri ikinyanye n'icyo cy'izo manza nta kuntu Kayumba yajya kuburana izo manza 59 baragabanyije hari proze igaragaza ko bagabanye nkibaza ese n'ubwo isanganya kuri tariho ashaka iki mu baturage ni ukuvuga ko ibizava mu myanzuro muzabyakira ibizava mu myanzuro tuzabyakira bitewe n'uko umuvunyi yakemuye ikibazo nk'umuvunyi wageze kuri tere akabona buri pariti ya buri muntu umwe ahantu atuye abishyize mu busesenguzi bwe no kuri tere uko yabibonye nk'umubyeyi nk'uko yabibonye natwe yadukorera ubuvugizi tukabona ubutaka bwacu twari twarashyize itambambira mu butaka ubu iyi saha duhagaze aha bene Senyanzobe barikuyemo ubutaka burimo burakoreshwa muvoma ndetse n'inimero ya mukuru wanjye barangije kuyikururira mu mutungo wabo kandi urwo rubanza rwo butaka bwa mukuru wanjye ntabwo bwigeze buburanwa nta kimbirane bufite bene Senyanzobe babyibarujeho babivanye ku mazina ya bamwe bari kubishyira ku yandi kandi twarashyizemo ipatambamira kuko urubanza ruhari nabo babizi turasaba urwego rw'umuvunyi rero
kudufasha kurenganurwa muri iki kintu nubwo badukurikiraniye akarengane kacu bakurikirane neza nirangizwa ry'urubanza kugira ngo uwarenganye ashobora kurenganurwa kuko bene se nyanze ubwo umusubira bahindura ingamba kandi barenganyirwa murakoze Wari uhagarariye abo kwa Senyanzobe ariwe Kayumba ahawe ijambo kugira gavuge ku biri kuvugwa n'aba baturage yaje guterana amagambo n'umuvunyi mukuru maze biza kurangira inzego z'umutekano zirimo za polisi zimwihanangirije Muze kubaha umwanya wo kuvuga. Mureke tuvuge. Mureke tuvuge. Baze kubaha umwanya namwe. Bose umudamira ntahagare. Uko bango nta ruhare kwe tubogamiye. Tuje bwa kibazo kirangiye. Maze ushaka ko kirangira se? Bese mwese ashaka ko kirangira. Kikava mu nzi. Nibyo. Ushaka ko kirangira hanze mwatsinze n'ibindi bandi bavuga. Mureke wese tuvuge namwe tuvuge, sibyo? Nta kibazo kumva abantu twe naho tubogamiye tuza gukemura ikibazo tumeze nk'abararana sibyo nk'abacamanzi kwa bikora ni mu gihe umuvunyi mukuru yatangarije aba baturage ko imyanzuro y'iki kibazo izatangazwa mu gihe kiri imbere gusa bamwe mu baturage bagaragaza yuko n'ikidahabwa umurongo n'ubundi bazakomeza kwiyambaza ibiro by'umukuru w'igihugu Remy Ngabonziza BTN TV mu karere ka Gasabo mu murenge wa Bumbogo